Yes, reka nkwifuriza amahirwe no dukomeje kubana ku Mvano TV. Tubashimire ko mukomeje kutwereka ko mudukurikira. Aka kanya nshije kubageza gusobanura bw'izina Diane. Diane ni izina ruhabwa umwana w'umukobwa ifite inkomoko muri rurimi rw'Ikilatini ku ijambo Diviana, rikaba risobanura umuntu ukomoka ku Mana. Diane ni izina ryahawe ikigirwamana cyari gishinzwe urumuri ndetse n'imihango mu gihe cya Roma. Diane rero ni umuntu byoroshye gutereta ngo kuko ahita aza byihuse nta kugorana, ndetse ni umuntu uzi kurimba kandi guhora akeye. Diane ni wa muntu udafata ibyemezo ngo abigumeho, kumuhindura ngo biba byoroshye cyane. Diane kandi iyo akundana n'umuntu ashyiramo imbaraga nyinshi ndetse agakora uko ashoboye ngo amukunde, ngo abazi kwitanga no kwita ku bantu ku buryo yagushatse uwo musore utapfa kumucika. Akunda umuryango we kandi ngo yumva arizo nshuti zihambaye afite kugira ngo agere ku byo yiyemeje, kandi ngo akeneye abantu bamutera umwete bagakomeza ibyo arimo. Abashaka gukora akazi gatuma agaragara cyane nk'ibijyanye n'imideli, kuvura n'ibindi. Diane kandi ntabwo agundira amafaranga, ni wa muntu urekura cyane, iyo yafite yamarira igihe gitoya. Ari umuntu witangira kandi ibyo arimo gukora kuko yanga gutsindwa cyangwa kutagera ku ntego. Diane kandi ngo kubigaragara inyuma aba ari umuntu mwiza kandi ufite igikundiro ku buryo abantu benshi bamwifuza. Tuje rero dusuhuza abantu bose bitwa ba Diane, tubifuriza amahoro y'Imana. Nawe izina wifuza ko twagusobanurira wabicisha munsi nkuru mwanya ugenewe gucamo ibitekerezo, tukaza gusubiza twifashishije ubushakashatsi bwimbitse. Niba utarakora subscribe, kanda kuri buto y'umutuku byanditseho ukurikiza akamenyetso kameze nk'inzogera karakurikiraho. Iyi nkuru yose tuzakora ubutaha izakugeraho ku gihe.